Ndagenda hariya nkatahana 5000. Mu rugo bakeneye kurya, nanjye nkeneye kunywa, nkeneye no kunywa n'icupa, nywa n'itabi. Ayo yose nzayabona. Ewe we, icyo ni ukwica mu mutwe kweri, ngo wabura icyo utanga ngo ni itabi. Naravuze upfa azapfe, nanjye nipfa nzapfe, ko sinakwishyura mituweli y'8000. Abo ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo nyuma y'umusanzu w'ubwisungane mu kwivuza, mutuelle de santé, uzamuwe, ngo bisanze mu byiciro bidahwanye n'ubushobozi bwabo. Niba nari ndi mu cya mbere nakoraga muri VUP, bakaba baradukuye mu kazi, nta kazi nkigira, simfite undihira. None yewe muranshyira ku 8000 ngo nzayavane, mumvane ku cya mbere mushyire ku cyiciro cya gatanu, yewe cya kane nako ntabwo nayabona. Nimusubize kuri 3, maze imyaka 3 niyishyurira. Nimurenze ibyo 3 ntayo nzaba. Ntabwo uriya afite ubushobozi bwo kuba yafata amafaranga 8000 ngo abyishyure. Nanjye ubwanjye wirirwa ndi gukora ntayo mbona. Wowe uri mu cyiciro cya kangahe? Njye ndi mu cyiciro cya gatatu, ariko sinayabona. Uzajya wishyura angahe? Nta nayo nziyishyura, niba atasubiza kuri 3 nzabaho gutyo, ntayo nabona. Njye mfite abana 8, mfite umugore, nanjye ndahari. Ndagenda hariya nkatahana 5000. Mu rugo bakeneye kurya, nanjye nkeneye kunywa, nkeneye no kunywa n'icupa, nywa n'itabi. Ayo yose nzayabona. Ewe we, icyo ni ukwica mu mutwe kweri, ni ukwica mu mutwe kabisa. Kubera icyo ari ukwica mu mutwe? Ehe, ngo wabura icyo utanga ngo ni itabi kweri, ibyo bintu bibaho. Atakorera 5, abandi akeneye kubahahira, akeneye agacupa, akeneye itabi, bajye gutanga 5 bya mituweli. Nyumvire kweri, yewe ewe birahambabaje kweri. Ubu urwo mugabo, ubu urwo ndamusetse kabisa. Umuntu akorera 5 ngo ntiyakwishyura mituweli, ni ikibazo gikomeye cyane. Buri wese aba yiyizi. Ubu ngubu nimba ari ndakazi ko mfite nako ngora ndi kubunza 2500 ku muryango, iyi nzu ndi kwishyura 15,000, ayo mafaranga azavayo yo kwishyura mituweli.